Muraho neza, Kristo yakuzwe abavandimwe. No Marayika Elizabeth muvugana. Ubwo rero nkaba naje mbafite message nari narabemereye ubushize. Ariko bera byose reka tuvuge isengesho ry'inkoramutima yacu Kristo Mihigo yavugiraga muri gereza, kuko nibyo tumaze iminsi tumenyereza gukora buri munsi mbere ko rutangira buri gikorwa. Ubwo rero reka dusengane mbere yuko mbabwira ikingenza muri kano kanya. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Muvandimwe wanjye Yezu Kristo wabambwe ku musaraba, uranze neza, uzi uko nteye, uzi ibitekerezo byanjye, uzi ibyo nkeneye, ibishimisha n'ibinkomeretsa umutima. Si ngombwa kwirirwa nkubwira ikindi ku mutima, uzi byose. Uyu musaraba ushenguye ibitugu, wowe uzi uburemere bwawo kundusha. Ntabwo nje imbere yawe ngamije kugusaba gukuraho iki kigeragezo kitanyoroheye, ahubwo ndagusaba kukifashisha ngo gushaka kw'Imana Data gukorwe munsi no mu ijuru. Ndifuza cyane kunyurwa bidasubirwaho no gushaka kwawe, kugahora kumbera impamvu y'umunezero nyakuri, kuko nzi ko wantoye ngo nkubere umwigishwa n'umuhamya. Umurimo watangiye muri nje ukomeze kugera mu ndunduro, kugira ngo izina ryawe rirusheho guhabwa icyubahiro. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Murakoze rero. Reka mbibwire rero mbere yuko ntangira gahunda yanzanye. Nitwa Marayika Elizabeth, ni wa wundi wabahaye ubuhamya bwa Kristo Mihigo kuri Pasika kuri Sinijuru TV. Ubwo rero nkaba narabijeje ko nzagaruka nkabaha message zose nabonye kuri Kristo Mihigo, kandi tukazisangiza n'abandi. Twari twarabemereye ko n'abafite bose ubuhamya bwari bwo bwose, yaba icyo yasabiye bakakironka abinyujije kuri Kristo Mihigo, yaba ibyo yabonye mu nzozi cyangwa se message yari yose, tuzagira igihe tukabitanga. Ubwo rero nje kuri uno munsi kubabwira ko tujye gutangira iyo gahunda, kandi saba imbabazi kuba naratinze. Nzababwira n'impamvu twatinze. Ubwo rero ndabatangira ni presenta kugira ngo mumenye neza. Nubwo nari narivuze mbere, nitwa Marayika Elizabeth. Nkaba mfite imyaka 26 nkuko nari narabivuze. Nkaba narangije university mwaka ushize. Ndi professeur wa langue française muri secondaire. Nkaba na professeur wa langue portugaise muri primaire. Ndi mukatechiste, nigisha abana barabatijwe ubu ngubu, kandi nkaba ndi activiste social. Ndibaza ko mumaze kumenya. Igitumye rero nkora video nuko nshaka kubaha amakuru, mbese kubaha gahunda uko tuzagenda tubigenza. Ibyo nzavuga njye ubwanjye nashyizemo n'abandi bantu kuko nabo bazivugira. Kandi nkabaje kugira ngo mbasangize ubutumwa Kristo Mihigo yagiye ampa kuva mu kwa kabiri kugera mu kwezi gushize. Hoya muri kuno kwezi. Kugeza muri kuno kwezi, kuko ejo bundi hari ubundi butumwa yampaye ku munsi mukuru w'abatagatifu. Ni ukuvuga ngo ni kuva mu kwa kabiri kugera mu kwa 11. Ubwo rero nkaba narafashe uyu mwanzuro wo gukora video kubera ko nabonye ari by'ingenzi. Nabonye ntabwirana njyenyine, nabonye message zimbanye nyinshi cyane, kandi nabonye ko Kristo Mihigo ashobora kuba afite message abantu bose Abanyarwanda aho bari hose. Ubwo rero niyo mpamvu njyewe nitanze kugira ngo njye nkora video, kuko nta kundi kunabagezaho buno butumwa bwose. Munyanganire ko naratinze, kuko n'ubwa mbere byose no kubisabira urushya kandi tukabisengera. N'ubwa mbere nzamba ubuhamya ntabwo nari naje gutyo gusa, nabisengeye. Kandi na mbere yaho, mbere yuko nza kubivuga mu kwa 9,
narabisengeye cyane. Kizito Mihigo akaza akambwira ati igihe ntabwo cyari cyagera, ese bakubaje gute, wasubiza gute, mbese akanyereka ingero nyinshi zigaragaza ko niteguye, kuko ntawe muri make ntawe nzi neza, n'ubu ngubu mvuga ntabwo nari namumenya neza, ahubwo ngenda mumenya bitewe n'ibyo we ambwira, noneho nkabaza abantu bakavuga ati ibyo uvuga nibyo. Ubwo rero tudatinze cyane ngiye kubaha gahunda, numva rero igihe kigeze kuko maze kwandika byinshi. Ubwo rero icya mbere nababwira ko mfite message 26 kugeza kuri uno munsi. Ni ukuvuga ngo buri cyumweru kwa gatatu kuri YouTube yacu Umuryango Remezo Kizito Mihigo tuzajya tunyuzaho video imwe buri cyumweru. Ni ukuvuga ngo message 26 zishobora kumara nk'amezi 6. Ni ukuvuga ngo nashyizemo n'abandi bantu bafite ubuhamya bazitanga bakabuvuga, kuko bamwe bagifite akabazo. Ubwo rero mfite message 26, mfite message particulière niko navuga zanjye bwite 7, niba ngombwa nabyo nzabivuga. Nkaba mfite n'iz'abandi bantu ku ruhande nazo zigera muri 2. Abandi bo narababwiye si ngombwa ko mbisubiramo. Ubwo rero izo message zikaba zigaragaza ko nyine Kizito Mihigo nubwo nzabivuga byose, icyo duhamagara cya mbere no gusenga, kwiyunga no kumufasha mbese gukiza isi, kuko hari igihe mubona ababaye message zakunze kuma. Ubwo rero nzababwira uko aza, uko bameze, image zamo, nzababwira uko icyo anyigisha n'icyo bayifuza. Mbese muri make ibyo maze kubabwira nibyo by'ingenzi. Abashaka ko tumenya ko ari muzima, ko twifuriza guhinduka, gusenga no kumufasha. Kadukomeze rero. Rero ubwo buhamya nzabutanga nkurikije amatariki, ntabwo nzasimbuka, nzahera mu kwa 2. Hari ibyo ntagiye nandika kuko murabizi nabifataga nk'ibintu bisanzwe, ubwo rero muzambabarira, ariko ku byo nagiye nandika nzakurikiza amatariki. Buri buhamya nzakurikiza itariki yabwo, ntabwo nzasimbuka. Ndababwira impamvu menya ko ari we, kuko nabyo yarabisobanuriye. Hari ikiganiro twagiranye, nyuma maze kumenyera aransobanurira, mbese menya ko ari we. Uko bameze, caracteristiques ze nzazibabwira. Nabyo ngenda mbibaza abantu nyine babanye nawe, bakavuga bati uko nyine mubona niko yari ameze, mbese nanjye ngenda ndushaho kumumenya muri make. Ibigeragezo mura nabyo, kuko nyine iyo ndangaye gato nshobora guhura n'ibigeragezo kuri abanyempano babizi. Umwanzi ashobora kukuvangira ukabona ibintu bitari byo, nabyo njya mura nabyo, ariko nyine mfite ibimenyetso binyereka ko aba ari Kizito Mihigo nyine waje kumpa message. Kandi zababwira niba aba ari we uba waje nyawe cyangwa se niba atari we. Nabyo yarabisobanuriye, nabyo nzabibabwira. Uko mubona, niba mubona ndimo ndarota gusa, niba mubona nkanuye, niba mubona sinziriye cyangwa se mfunze amaso, nabyo nzabibabwira neza. Ibyo anyereka mbese types y'ibintu anyereka, sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda. Mbese ibyo anyereka biratandukanye muri make, biterwa n'icyo bashaka kumbwira. Ubwo rero nzakora classification mbasobanurire neza ibyo anyereka ibyo ari byo, kuko nanjye maze kubisobanukirwa. Ubwo rero ndababwira n'impamvu menya ko ari we, maze kubivuga. Ubwo rero buri cyumweru nzajya mbaha message imwe kwa gatatu kuri YouTube channel yacu Umuryango Remezo Kizito Mihigo. Kandi nzajya nkora aga comment gato bitewe na message uko nayumvise nanjye ubwanjye, cyangwa se uko nayibonye. Nk'ubu yanyeretse ikintu, hari ukuntu nanjye ngerageza kwisobanurira icyo bivuga iyo tansobanuriye. Ni ukuvuga ngo nzajya nkora comment, ariko namwe impamvu bibabwiye ni kugira ngo mujye mudufasha gusobanukirwa, kuko njyewe ntabwo njya nsobanukirwa. Byatangiye bintera ubwoba nubwo umaze kumenyera, ariko mba nifuza nyine icyo mutekereza, kumenya icyo mutekereza, ese mubibona mute, ese mubyumva mute, kuko nabonye ari ibintu bidasanzwe kuri njyewe.
ibintu biza bigakomeza kandi bitandukanye cyane n'ibyo ndimo ndatekereza. No kuvuga ngo abandi mu gihe bari kurira njyewe araza akanyereka yishimye, akambwira gutya, akambwira ku buzima bwe bwahise, akambwira mbese ibyifuzo bye. Ni ukuvuga ngo anyereka byose ari byo yabayemo mbere, ari byo yakoraga n'ibyo ashaka. Ni ukuvuga ngo rero biratandukanye cyane, nabonye biri kure cyane ya emotion zanjye. Niyo mpamvu nifuza kupartaja kandi bikaba bidahagarara, kandi mu gihe ntabyanditse cyangwa se nabivuze ntabwo ngira amahoro. Ni ukuvuga ngo rero mugomba kumfasha tukumva neza icyo Kizito Mihigo ashaka kutubwira, kuko njye numva afite message njye ngomba kwemera nkayivuga. Ni ukuvuga ngo nakundi byamera, nubwo nta gahunda nari mfite yo kuza ngo mvuge ngo nzajya nkora video, nzajya ngira gute, hoya. Ariko nyine ubwo no kubyakira gutyo nkabikora, ko ntabwo ari byanjye. Ngo rero muzamfasha, izi video nizo gufashanya, ntabwo ari zo kubabwira ngo mwumve murekera aho ngaho, ahubwo ni ukungurana ibitekerezo tukumva icyo yifuza kutubwira. Ubwo rero murakoze cyane, numva narangiriza aha ngaha. Ubwo turi kumwe, ikibazo cyose muzaba mufite email yanjye iri nayanditse, muzabona comments zanjye ku Muryango Remezo Kizito Mihigo. Ubwo bazagira akabazo kariko kose muzanyandikira nta kibazo. Murakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha. Bye.